Murakoze, tugiye kwiga ingombajwi V. Reka dutangirire kuri V zo mu cyapa. Reka dutangirire kuri V nkuru yo mu cyapa. V nkuru yo mu cyapa. Nuko nguko yandikwa. Iyo ni V nkuru yo mu cyapa. V ntoya yo mu cyapa. Nuko nguko yandikwa. Iyo ni V ntoya yo mu cyapa. Reka tujye mu mukono va nkuru yo mu mukono va nkuru yo mu mukono nuko nguko yandikwa iyo ni va nkuru yo mu mukono ka nge kuri va ntoya mu mukono va ntoya mu mukono nuko nguko yandikwa mu byukuri urabona ko zino va zitandukanye va zo mu cyapa natwakirize zifite mu gihe va zo mu mukono zifite utwakirize akakirize ka va nkuru yo mu mukono naka mu gihe akakirize ka va ntoya mu mukono araka ngaka Ikindi nuko icyapa kitagomba kuberama mu gihe umukono ugomba kuberama mu gatoya uberamira iburyo. Murakoze amazina ni Justin Niyonkuru mukore subscribe mukande no kunzogera kugira ngo ibyo tubagezaho bijye bibageraho mu buryo bworoshye. Munasharinge mu bisangiza abantu kugira ngo nabo bamenye ibyino channel ikindi mutange comment garagaza uko mutekereza kuri no video murakoze cyane turabakunda ku mutima